reka tugusuze kandi twifurize igitondo kiza ukurikiye dashi dashi ti vi ni umeze neza cyane ku byo urimo gukora uyu munsi ni ku wa gatanu tariki icumi n'ebyiri mu mwaka wa bibiri na makumyabiri na kane ni ugusuza kandi ukwifuriza gukomera muri bino bihe turimo byo kwibuka bace uba jenoside yakorewe abatutsi mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda na kane nitwa kiremande isenga ariko nk'uko bisanzwe ntabwo ndi njye nyine mukamu hantu hari bodi ndahari cyane nizere ko namwe ubwo mwaramutse neza cyane ikindi kandi noneho nizere ko buriya iki cyumweru cy'icyunamo hari byinshi cyabasigiye mu mateka ibyabaye mu rwanda uburyo byagenze babiteye ndetse n'icyo dukwiye gukora kugira ngo tube twifuza u rwanda ruzire amacakubiri ari narwo dufite andi arirwo twifuza ukomeza kugira hanyuma reka tubahe ikaze rero mm. urumva uh, ko dusigaje umunsi wejo w'icyumweru cyo kwibuka wonyine nizere ko turi bukomeze n'indi minsi zakurikiraho kugeza uh, ku minsi jana tuzakomeza kwizirikana ariko nabonye bitewe n'amatora ngira ngo na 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 izagera ku ku izagera mbere gatandatu abantu mm. bajyaga bakomeza bakageza mu kwa bakibuka bitewe n'amatariki bibukiraho hirya no hino mu bice by'iwabo ariko ubu ngubu ntabwo bizakunda kubera ko amatora azaba ku itariki cumi n'eshanu z'ukwa karindwi hari ibikorwa rero byigijwe imbere muri rusange nta kibazo mbere ibizaba kandi tuzabyitabira buri uretse no mu cyumweru ndetse no mu minsi ijana kwibuka byo ko jenoside yakorewe abatutsi mu rwanda yabaye ndetse n'icyayi iteye no gukomeza guhangana n'ingaruka zayo harimo no gukomeza no guhangana n'abapfobya

uyu Hanyuma... munsi kandi wenda nkuciye mu ijambo urabizi ko mu mm. rwego rwo kwibuka ku nchuro ya mirongo itatu mm. jenoside yakorewe abatutsi 1994 urwego rw'igihugu rw'itangazamakuru mu rwanda ufatanye n'inzego n'amashyirahamwe y'itangazamakuru mu rwanda n'abakozi ndetse nabakozi b'yeubwo ba, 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 mm. bwo abubazi e, oh. ya mm. genocide yakorewa abatutsi 1994 icyo e, gikorwa rero umva ko cyarateguye igikorwa cyo kwibuka bari abakozi ba oremforo n'abandi mm. kiriya kigo batandukanye icyo gikorwa rero kikaba kiraba n'ubundi uyu munsi tarikiya cumi na kaibiri e, mata bibiri na makumyabiri na kane guhera saa kumi z'umugoroba ku cyicaro gikuru cya arabi ku kacyiru bimwe mu bizaha mu biri buze kuhavugirwa ndetse n'ubutumwa buri buze kuhatangirwa turaza kuza kubibageza hano kuri dashe dashe tivi kabisa natwe turaba duhari kugira ngo ibyo byose mutacikwa nabyo kandi dufatire umugongo n'ubundi bagenzi bacu batubanjirije muri uyu mwuga n'imiryango yabo muri rusange reka duhere mu rwanda inkuru yavuzwe ku munsi w'ejo mu masaha y'igicamunsi ya nyuma ya saa sita nibwo inkuru yasohotse ivugwa kuri gasana wabaye meya wayoboye yabaye guverineri urabona ko wabaye guverineri wanayoboye polisi y'u rwanda yagiye no mu nzego zitandukanye ni umwe mu banyapolitike ni wavuga basa nkaho bari ku rwego rwo hejuru kubera ko n'ipeti yari afite na mbere yuko ajya mu gipolisi akiri umusirikare harimo peti yo hejuru ni umwe mu bakoze imirimo itandukanye hano mu gihugu ejo uti nkuru byagenze bite rero Nkuru rero n'ubundi abantu bari bayitegereje kuko itariki nyirizina urubanza rwagombaga gusomwa ku cyemezo cy'urukiko kikamenyekana itariki cumi n'imwe mata umwaka wa bibiri na makumyabiri na kane sigiri itadigasana manweri rero yakatiwe igifungo cy'imyaka itatu n'amezi atandatu urukiko rwisumbuye rwa nyagatare rwa katiyecigi gasana emanueli gufungwa imyaka itatu n'amezi atandatu ndetse hazabu ya miliyoni mirongo z'amafaranga y'u rwanda ni nyuma rero kumuhamywa guhamywa kumuhamya icyaha cyo gukoresha ububasha ahabwa n'amategeko mu nyungu ze bwite bitandukanye rero ni ukora ukurikiranywe ku byaha bibiri iki ngiki ni cyamuhamye icyemezo cy'urukiko cyasumwa n'uwundi uyu wa kane tariki ya cumi n'imwe mu mata bibiri na makumyabiri na kane ku cyicaro cy'urukiko hariya mu karere ka nyagatare rukiko rwisumbirwa mu karere ka nyagatare mu gihe rero ku cyaha cyo kwakira indonke sijiritad gasana emanueli yagizwe umwere kuri icyo cyaha icyamuhamye n'icyaha kimwe muri ibyo bibiri mm. urukiko rero rwatangaje ko uyu mugabo wabaye guverineri w'intara y'uburasirazuba yari yakatiwe imyaka irindwi hazabu ya miliyoni ijana mirongo ine nenye ariko mm. kubera ngo impapuro za muganga zigaragaza ko afite uburwayi burimo n'umuvuduko w'amaraso byatumye urukiko r'umugabanyiriza ibihano ubwo ngubwo yaganyirijwe ibihano kubera ko arwaye imyaka irindwi bayigira itatu n'amezi atandatu urumva bivuze ngo ubwonko bw'imyaka irindwi bagabanyijemo kabiri yego hanyuma ku mafaranga urumva ko miliyoni ijana na mirongo ine n'enye bagabanyijemo kangahe bagabanyijemo kabiri za mirongo irindwi ziba mirongo itatu n'esheshatu urumva rero mu bugongo bw'urukiko rwararebye rusanga mu bushishozi bwarwo ruramutse rumushyiriyemo imiyaga ari ukumugabanyiriza cya gihano cy'imyaka irindwi ndetse no kugabanya ku ihazabu ya miliyoni ijana na mirongo ine n'enye zikaba miliyoni mirongo itatu n'esheshatu gasana kuvana mbere ariko we yaburanaga ibi ibyaha yavugaga yuko rwose ibyo yakoze yabikoze mu nyungu z'abaturage atigize rwose we yanakuvuze yuko ko yanasabye ko yarekurwa kuko we ngo ibyo yakoze uba ataragamije gukora icyaha ahubwo yashakaga gufasha abaturage kubona amazi nk'uko guhemezamirimo witwa karinganire yabivuze yeah, yego kuko muri mm we rurwa 2024 -hmm. n'uyu mwaka mm n'ubundi ubushinja cyaha abwo Rwanda bwari bwasabye urukiko rwisumbuye rwa Nyagatare kumuhamya ibyo byaha n'ubundi yarakurikiranyweho ari bwo bamusebiraga imyaka 10 bakamusebira na miliyoni mm 144 noneho urukiko rwo rwari rwamuhaye imyaka 7 urumva na za miliyoni mm 44 -hmm. ariko ruza kugumugabanyiriza kubera za mpamvu z'uburwayi hanyuma rero siji Gasana Emmanuel yatawe muri yombi ku itariki makumyabiri n'esheshatu ukwakira bibiri na makumyabiri na gatatu afungirwa rero ubungubu afungiye muri gereza ya nyarugenge iherereye mu murenge wa mageragere mu mujyi wa kigali ngo uturebye ku itariki makumyabiri n'esheshatu z'ukwezi kwa cumi ukareba uyu munsi ya icyemezo cy'urukiko cyasumwe ku itariki cumi n'imwe z'ukwa kane wegera makumyabiri n'esheshatu z'ukwa cumi na kumwe z'ukwa cumi ehh na biri izo mbere izo ukwakabiri izo ukwagatatu uraza gusanga ari amezi atanu amazemo n'iminsi mikeya kuri makumyabiri n'esheshatu kwezi kwa kane amazemo amezi atandatu bivuze ngo ubungubu hari ubwo ngubwo ayo mezi amazemo barayabara bayahereho babara yego bivuze ngo ubungubu ugenekereje wabura ko abura imyaka itatu n'amezi atandatu n'amezi atandatu yaba ari itatu imyaka itatu niyo yaba asigaje kuri icyo gihano yasabiwe n'urukiko ubwo niba turi muri bibiri na makumyabiri na kane imyaka itatu ubwo ngubwo yazavamo mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na karindwi bibiri na kane na gatanu na gatandatu na karindwi mu kwezi kwa kane nibwo yazarekurwa keretse habayeho izindi mpamvu wenda ajuriye kino cyemezo cy'urukiko wenda bikabaho kumbwa ko bagabanya cyangwa se wenda cyagumaho akazabaho ubundi buryo bwatuma asohoka ingwabazi z'umukuru w'igihugu nizo zaba zisigaye nta kindi cyaba gishoboka iyo ni inkuru yiriwe ivugwa ku munsi w'ejo ariko wenda umuntu ashobora no kuvuga intandaro yatumye n'ubundi igasana barubikomejeho ko ari ibijyanye no gutanga amazi ariko se byagenze bite kugira ngo wende abantu bamenye intandaro wenda nk'umuntu utarakurikiranye iyi nkuru ni uko gasana muri

icyo gihe rero ngo yarebye gasana emanuele wari guverineri w'intara w'iburasirazuba muganiriza ku mushinga we ndetse n'imbogamizi afite undi amubwira ko azamuha ubufasha tariki makumyabiri na gatanu gicurasi rero gasana ari kumwe n'abayobozi b'uturere mu nzego z'ibanze urumva abayobozi b'uturere ndetse nabo mu nzego z'umutekano basuye umushinga wa karenganire rike rwemezamirimo nyuma yiminsi itatu karinganire yandikiragasana amusaba randevu kugirango azamuganirize imbogamizi ziri mu mushinga bityo amukorere ubuvugizi okay. ariko hangana none ushobora kwibaza barahuye ku ya mbere mm. amuganiriza ijyanye n'umushinga ndete n'imbogamizi afite mm -hmm. barongera barahura ku nsuro ya kabiri arikumwe n'abayobozi b'uturere rutwo mm. turere ritwa zakoreramo. n'abayobozi bo mu nzego z'umutekano baganira ku bijyanye n'uwo mushinga ni ko uri kuganira kuri uwo mushinga n'ibikorwa byo gukora uwo mushinga no kuwushyira mu bikorwa za mbogamizi zazamo buriya wenda reka tuganira bashobora kudafatira ibintu byose icyarimwe bagahitamo kubidetaya ariko noneho urumva mushobora kudafatira ibintu icyarimwe reka se niba mwana ahuye n'abayobozi b'uturere bari kumwe umwana nahuye bwa mbere ukanamubwira umushinga n'imbogamizi yahuye nazo mukongera mu gahura bwa kari kumwe n'abayobozi b'uturere mukongera ukamwandikira umusaha ko muhura bwa izo mbogamizi utari waragaragaje mbere n'iki na none ni akantu nyine nawe ushobora kwibaza ingengo yamusabaga yuko rwose ngo baganire akamwereka ibibazo birimo akamuba yamukorera ubuvugizi icyo ngengo bahuriye muri hoteli nyagatare baraganira gasana rero amubwira ko afite umurima mu murenge wa kataragema mu mudugudu wa rebero amusaba ko yazaza akawupima akareba niba nta mazi ari mu butaka gasana nk'aho uribuka ko ariho yiregura agavuga ko impamvu yamusabye yo kuza gupima mu butaka bw'akararo ko harimo amazi ni uko ayo mazi n'ubundi yari kwifashishwa azi icyuho cya yandi yabuze mu murima w'abaturage akaba imashini yagiye yakurura iwe agafasha n'abo baturage hanyuma ariko karinganiye yagiye gupima ya yagasana asanga amazi rwose arimo gasana ngo yamusabye ko yamufasha akazamurwa akajya akoreshwa mu kuhira mu mirima y'amakademiya urumva bityo akazayaheraho ngo akazayaheraho amukorera ubuvugizi yashakaga hose ko gasana yavuze ati n'ubundi ayo mazi nibwo nange ntari kuyakoresha ariko n'ubundi intego nyamukuru ko ari uko azafasha abaturage n'abahinzi n'abahinzi muri iyo gice icyo gihe ari nko karinganire yakoresheje amafaranga y'u rwanda urumva miliyoni mirongo ine n'umunani yari yarahawe n'abaturage imisanzu y'abaturage yahise avinura ajya gukorera umuyoboro w'amazi hariya umuyoboro w'amazi ariko nanone hano karinganire ntabwo anasobanura impamvu niba yaramusabye kumufasha no kuzamura ayo mazi kujya atamwatsa ikiguzi cyangwa yarakimwatsa nyine amubwira ko nyine agomba kubyimenyera agomba kumwimenyera bikaba biwuvugize nyine nese ntubyumva ariko nanone karinganiye nawe uraza gusanga ntabwo ibingibi yabigaragaje kuko niba wabigaragaje ntabwo yabigaragaje kubera ari umutima ukunda hari impamvu yindi yatumye bigaragaza kubera ko ku itariki ya kane nyakanga bibiri na makumyabiri na kabiri amazi yari amaze kugera mu isambu ya gasana rwose mu bikorwa by'ubu mu bikorwa rero ubushinjacyaha bwakoze bwasanze bufite ibiro ryasanze rifite miliyoni mirongo inani nk'uko nayibibuze haruguru nyuma agasana ngo yatangiye kumukorera ubuvugizi ndetse amuhuza na koperative ya ntende urayizi mu karere ka gatsibo ntibatari ni gatsibo mu karere ka gatsibo ni gatsibo uzi ko ari koperative wavuga ko ari makoperative y'intangarugero mu gihugu kuko urumva ufite na hoteli kandi iyo hoteli yavuye mu buhinzi bw'umuceri ifite n'ubundi bikorwa by'ubworozi burimo n'inkoko n'ibindi bikorwa bitandukanye abantu bari muri iyo koperative babona ko urebye imibereho yabo n'aho bavuye ntabwo ari kimwe nka za zindi tuzagarukaho mu minsi iri imbere abantu usanga bari muri koperative ariko bakaba barutwa no kutabamo kuko usanga utwabo twakabateje imbere usanga ahubwo abayobozi aribo bakira oke urumva icyo gihe urabahuzanira koperative kuko urumva ni koperative urumva irumva irimo hariya rwose muri gatsibo ya ntende ihinga umuceri kugira ngo azabafashe nabo kubona amazi yo kuzajya bifashisha mu bikorwa byabo by'ubuhinzi yego nyuma agasana rero ngo yaje urumva gusa n'uwikanga ko ibyo yakoze ngo bishobora kuzamo ikibazo hagarika rwiyemezamirimo ate rero ubwo ni gahunda ze nyine bari aho ngaho ariko niko bivugwa ariko mu zindi nkuruza yuko bavuga ko impamvu yamuhagaritse ariko hari umwe mu bameya wamubajije ati se uriya rwiyemezamirimo uramuze undi ati reko nagiye yanyeretse iyi mushinga we mbona ni iki ati se noneho uzi ko hari abaturage abereyemo umwenda wasaga miliyoni magana atatu atarageza aho amazi kandi yari abafatiye amafaranga cg ati cg ati ntabwo narimbize ati nuko bimeze ni naho rero ngo ashobora kuba haravuye kumuhagarika kugira ngo abanze akemure ibibazo afitanye n'abaturage hanyuma rero icyo gihe gasana amuhagaritse ni naho hahise hafi imvano y'uko karinganire atabwa muri yombi eric noneho eric mu kwihorera niho yavuze ati ngewe gasana namukoreye ibi bikorwa ibi n'ibi n'ibi ya mafaranga amwe nayakoresheje mu bikorwa bye Gasana n'ayo nawe rero ni ko guhita atangira gukurikirana ni ukuvuga n'ubundi Eric yamutanze ari muri ferabeto inyuma yazo urumva yuko rero hariya niho rero ibintu byaje kuba bikomerera kuko n'ubundi Gasana avuga yuko n'ubundi ibyo Eric yakoze ari ugushaka kwihorera ukuba yaramutanzeho amakuru ko yambuye abaturage nibyo bikorwa byose nuko ngo kuri rero dossier ya gasana byaje kurangira bigenze yena musabira imbabazi umuntu yakamusaba imbabazi ko no umuntu we yarakoze yari byinshi yakoreye igihugu <laughs> umuntu we police y'u Rwanda hafi imyaka 10 kuko yabaye no musirikare ari bafite amapeti yo hejuru ibyaha bya muhamye ugiye gukurikirana abenshi ushaka kuvuga ko hari benshi bashize kubera ko kino cyaha cyamuhamya nicyaha cyanditse tujya tuvuga ngo abayobozi bose badukurikiye muri aka kanya aramutse agiye yibuka ya Ndahiro gusa nanone hari ikintu kijya kibaho abakuru muri bo baba ari bo bakoze amakosa bagahanwa kugira ngo bibe intangarugero no ku bato gusa ariko ni ukuvuga ngo kino cyaha ugiye gucukumbura benshi abantu bakoresha ububasha bahabwa n'amategeko mu nyungu zabo bwite ubazi ntubazi ntubazi n'abandi bose ntabwo wari ubazi muntu ugasanga twari tuyivuze ko wenda ntazanababarirwa ariko bigatanga n'isomo ku bandi ngo hari byinshi yakoze yabaye umusirikare ariko ntiyabaye umuvugizi wa polisi cyangwa umuyobozi hafi y'imyaka icumi ari mu bantu bayoboye polisi y'u rwanda imyaka myinshi ndikubwira mbere yuko aba umuyobozi wayo ntabwo yigeze mu muvugizi wayo ari mu bantu bayoboye polisi ikintu kinini urumva yabaye guverineri w'intara y'amajyepfo yego uzi ko nanone yigeze guhagarikwa urumva agaragarikwa icyo gihe na gatabazi bakaza kubabarirwa bagasubira mu nshingano zabo mu zindi nshingano rimwe bakanazamuka kuri icyo gihe gatabazi rero nazamutse abana minisitire gasa n'ava mu majyepfo ajya kuyobora uburasirazuba ubwo rero ibyo ngubwo byorera ukuntu byari byifashe kuri iyo nkuru yavuzwe cyane ni ibyo ngubwo ibyo umuntu yavuga reka duhite twerekeza ikongo tureba yaramutse kongo avugwa mu burasirazuba bwa kongo burasirazuba bwa kongo ndareba rero inkuru muzavuzwe ku munsi w'ejo zanaramutse uyu munsi zirimo ziravugwaho kwa kundi abadashinga babiri baravuga ngo ubone ingudashinga ntabyina ikirere yafunguye ambasade muri kongo hanyuma mu kiganiro yahawe abanyamakuru minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa ikirere hakaba n'intumwa idasanzwe ya ikirere mu burasirazuba bwo hagati na afurika yitwa masike subiki yemeje ko ikirere yifuza kuvugurura ubufatanye bwa gisirikare bwari bwaratangiye guhera mu mwaka w'igihumbi magana cyenda na mirongo icyenda repubulika ya demokarasi ya kongo twavuga ko ari igihe cyiza koko cyo kuba basubikura ubwo bufatanye intego nyamukuru y'uruzinduko uyu Bwana masikemu subikiri muri kongo yamuzanye ko ari gukaza umubano mu bya gisirikare ndetse no gufungura ambasade ikinshi asana ambasade ya ikirere akaba yageze ati ikigamijwe ni ugukingurira iyindi paje nshya mu bihugu byombi mu bufatanye bwa politike yeah, diplomasi yeah. ubucuruzi ndetse na gisirikare mm -hmm. twari dusanzwe dufitanye umubano kuva mu mwaka wa 1990 kuva mu myaka w'igihumbi magana cyendana mirongo icyenda eh, byumvikane mm -hmm. uh, ko turaziranye cyane yongeyeho yeah. kandi ko ikiganiro kuri telefone yagiranye hagati Eh, y'abayobozi si bombi bagiranye no kuvuga umuyobozi wa ukraine ndetse nwa reuidemokrasi ya kongo Zelensky yagiranye ikigaoro na feliis antoane kisekedi kuri telefone muri kanama mu mwaka tu mm -hmm. akaba yarahaye imbaraga zikomeye eh, mu iterambere ry'ubufatanye ari kuvuga perezida wabo ati yishimiye ubufatanye hagati ya perezida mukazi ya kongo ndetse na ikirere ikirere ikaba isanzwe yugarijwe n'umudini n’intambara hagati yabo n'uburusiya ni intambara imaze umwaka usaga umuntu akaba yakwibaza ngo ese bibaye ngombwa ko hari igihugu cyatabara ikindi hagati bi byombi ninde watabara uwundi ntawe magenguhe kuko ntabwo wasigurwa wari uri gushya ngo ujye kuzimya urw'abandi ndi kwibaza ko wenda kongo yajya gutabara ikirere nta handi yatabaye igatanga umusaruro kongo ni ukuvuga ngo turi bimwe muri afurika wenda n'urugero hari ibihugu wavuga bimaze kugera aho bigera mu gisirikare tutabuza bimaze kugeraho bigera no gutanga ubu sapoti wenda maze wigezeho mvi ngabo za kongo ziri muri un igituma mbivuze wigezeho mva sarano zagiye gutanga ariko wenda ya jenoside nibwo zaziza gutanga umusada mu eh ariko, ariko nyuma yaho bambwira badukurikiye niba hari ahandi babizi igituma mbivuze nuko nuko um, turebe abo aba, aba, aba wakwita nabo barwana nabo Eh hey. hey, ikihe igihugu cyaba cyugarijwe cyane ugereranyije arikurwana n'uburusiyane tekinikari kongo niyo yugarijwe cyane niyo yugarijwe cyane kubera yuko kongo ni ubundi kuko noneho yaragiye yifata n'imwe muri ya mitwe y'iterabwoba iyivanga mu gisirikare noneho hari n'abafite inyungu no mu ntambara n'ubwo wenda zose bafitemo inyungu no mu ntambara ya kongo biragoye kuzana abantu inyungu zo ni izo nyinshi hose inyungu zirahari noneho naho ngaho siwembwira ko ikirere nayo ijemo hariya gusa kubw'urukundo no gutsura umubano yego ibihugu nibyo uzagutsura umubano yego ariko siriya amara izitseyo ntabwo ikeneye intwaro niba mu nganda ikeneye kugira ngo yizahure muri iriya ntambwe no mu bubiko niba intwaro zashyize urabizi ko muri congo kubera ubutungo kamere ejo hari ikiganiro niba ndareba bakeneye na wo kuwuryaho ejo hari ikiganiro niba ndareba ni umusesenguzi uba muri kenya ariko w'umwongereza yitwa charisi n'indisigibuka yarimo aravuga ati kongo ibintu ukuntu bigoranye ni ukuntu abantu bivanze nk'uyu munsi wenda kongo yisubiyeho ikavuga iti oke ibintu turi gukora ni amafuti reka dufate umwanzuro ndetse n'inzira yo gukemura ibibazo yeee urumva ati wenda tuvuge kongo yisubiyeho yego kongo yisubiyeho ikabona ko ibintu iri gukora ari amafuti kandi nabyo umuntu wese yakwifuza ikabona ko ko nyine ikwiriye gufata umwanzuro icyambere wo kwita ku baturage bayo ndetse no guhangana n'ibibazo by'imitwe twaje intwaro hariya mu burasirazuba bwa kongo kugira ngo ibintu bijye ku murongo yego ati byabagora kurutugu uburyo biri kubagora kuko icya mbere bagorwa no kubanza gutandukanya ingabo yego gufata za wazarendo na zindi n'abandi n'abandi bafatanyije na za fdr ukabakura mu gisirikare wacengejemo byaba akazi gakomeye byasaba keretse usenye igisirikare ukeneye kandi ikintu kibura igihe iba gikomeye iyo umuntu yakwinjiriye nk’uko ku gisirikare wakivanze aba yamaze kumenya takitike tekinike ibindi ni we mwanzi wawubunduza akomeye naho se uwundi kiriya gisirikare wamenya nta matirikire kandi noneho bamwe mu bindi bavuga ati ikibazo buriya wanafata nk'umutwe ukawushyira mu ngabo n'ahandi ku isi ahantu bijya biba ariko ukaba wigenga ku ruhande ariko uwo mutwe byibuze ukaba ufite ubushobozi bugaragarira amaso uretse no kuvuga ngo ni mu bikorwa noneho mu buryo bwa gisirikare urabona tuvuga urugero hari umutwe witwara gisirikare ukunda kuba mu rusiya ndetse no muri ikirere muri biriya bice witwa gute uyu nguyu wari ufite n'umuyobozi wawe wa perezida wa repubulika kugira ngo waje no muri kongo gutanga umusanzu ariko barahabicira uramutwe nta ugereranyije ufite uburyo bw'imikorere n'imigenzereze byibuze uvuga uti ni igisirikare kinakomeye singombwa ngo abari abantu benshi ariko ni igisirikare kiri ku murongo ariko abangaba ubona ko barimo akavuyo kenshi ndavuga rero kuri aya masezerano yego nako si n'amasezerano si wagenagurupu wavugaga ni wagenagurupu yego wagenabyibuze ubona ko yo uko biri buriya wagana bari ku ruhande ubitabazi igihe ubishakiye aho bibaye ngombwa kandi buriya noneho iyo muri kurwana konta rikarangira isaha yayo muri ku rugamba barahindukira bakagenda baravuga bati ku ntabwo bashori mu kazi ku ishuri batagira akazi atari buhembwe ikirere rero ikaba yari isanzwe iri mu ntambara n'uburusiya eri dese cyangwa se repubulika demokarasi ya kongo nayo iri mu ntambara niba itwite itwaje intwaro urumva yego ni ibihugu byombi bifite ibibazo by'intambara biragoye ko idafite isura yo guhagarara vuba vubaha rwose biragoye kuko muri congo ikinababaje ni uko emuventuro ariyo ifite n'ikirwanira cyumvikana yagene ka defante keretse bamwe bafite amatwi baba bashyize n'ibiti batumva ku bushake ugereranyije n'indi miti magana abiri na mirongo itandatu ihari muri congo noneho emuventuro irwani rukuri wumva ukuntu ibintu byo ku isi nabyo biba bigoranye emuventuro irwani rukuri niyo yabaye ikibazo kuruta indi mitwe isaga magana abiri na mirongo itandatu niyo muvendere turiho yahagarike none ahangahe intambara ikavuga ati duhagaritse intambara ntabwo muri kongo amahoro yagaruka kuko iyo muvendere turiho hasi ikibazo si iyo kibazo cy'umutekano muke mu burasirazuba bwa kongo kuko ngo iyo mitwe yindi ihari ira mariki izasinywa ryari nandi ni ikibazo gikomeye cyane muri repubulika ya demokarasi ya kongo ni ibibazo ni ibibazo kubera ko amakuru buri gihe aba ari kuva by'umwihariko mu burasirazuba bwa kongo si meza kubera ko bamwe mu bakekwaho kwica abasivili mu mujyi wa Goma batawe muri yombi urabizi ko muri kino cy'umweru hari inkuru yakababara yavuzwe cyane sejo bundi hashi zego ni kuwa gatatu icyo gihe aho hari inkuru yavuzwe cyane yababaje abantu benshi abantu barasiwe mu mujyi wa Goma ku manywa ihango bari mu modoka urumva n’abandi batatu rwose bari bavuye kuri banki hari n'undi warashye abantu urumva bishwe rwagati mu mujyi barashwe ibaze ko uvuye kuri banki n'imodoka yawe bagahita bakumisha urufaya rw'amasaso ubwo ngubwo rero hari bamwe batawe muri yombi bari gutabwa muri yombi urumva kubera ibyo bikorwa bagiye bagenda bakora byo kwica abasivili muri rusange bamwe rero mu basirikare ba repuruwa demokarasi ya kongo na wazarenda zo mu rwanda ubundi wakwitega iki ku bantu nk'abangavu wa zarenda na efuderi helise nyine ntubyumva urumva bafite uruhare mu bwicanyi bwabereye mu mujyi wa goma tariki ya cumi mata bibiri na makumyabiri na kane urumva bugahitana abantu batatu bari kumwe mu modoka bakaba rero baratawe muri yombi kuri uyu wa kariya tariki ya cumi nimwe rwose nibwo batawe muri yombi urumva nibwo abashinzwe rero umutekano baba bataye muri yombi bashinjwa kwica abasivili mu mujyi wa guma wakwibazaba abantu nk'abangaba iki buriya ninde utanga ubundi komande muri kino gisirikare cya kongo ibyabariya byo ni ibindi bindi ibyabariya byo ni ibindi bindi kubera ko nta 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 nibyo nakubwiraga kuva na mbere nta nta ntikigaragaza ko ibi bikorwa nk'ibi byibuza bifite uruhingikiro rwo kubungwa biri hafi no kuzagira inzira yo gukemuka biragoye kubera yuko abanyamakuru bari bari muri repulika demokarasi ya kongo batangaje ko ubwo bwicanyi bwakozwe ahagana saa kumi n'imwe na mirongo ine n'itanu z'umugoroba kuri ya tariki twavuze haruguru bukozwe n'urubyiruko rwahawe intwaro na leta ruzwi nka wazarembu uyu mugirero abishywe rero bivugwa ko ari abantu batatu bari bari mu modoka bavuye kubikuza amafaranga kuri banki mu gihe kandi tariki ya cyenda n'ubundi mata bibiri na makumyabiri na kane nabwo hari undi muntu wishwe arashwe muri resitora ahazwi nka majengo mu mujyi wa goma ibinyamakuru byatangaje ko warashwe ashobora kuba ari umusirikare wa leta uri mu mutwe w'abarinda perezida mu gihe kandi umujyi wa goma umaze iminsi ugoswe n'inyeshyamba zo mu mutwe w'ibimakumyabiri na gatatu ku buryo ngo abasirikare ba leta n'indi mitwe yitwaje intwaro bafatanyije birundiye muri uyu mu mujyi bakaba bakikijwe na n'umutwe makumyabiri na gatatu wora kugira ngo no kuzabona uko basohoka muri uriya mujyi bizagorane bibura nko guhera mu kwezi kwa mata kuva ku kwezi gutangira urumva ni mu minsi kugeza uyu munsi tariki cumi n'ebyiri n'iminsi cumi n'ibiri ishize abantu icumi bamaze kwitwa n'abitwaje intwaro kimiyangoitegamiye kuri muri kongo ibitangaza kandi abo bitwaje intwara bapfuye benshi bishwe n'ingabo za leta n'indi mitwe bafitanyi amakuru hmm. yaramutse hmm. avuga hmm. akomoka hmm. igoma hmm. agaragaza yuko rwose urimujyi udatekanye nkuko wari ubigarutseho avuga yuko uyu muji urimo ibibazo bikomeye cyane ndetse ibibazo byerekeranye n'inyeshyamba za wazarendo zisigikiwe na leta ya kongo ndetse n'abandi bafite intwaro ariko nabo b'inyeshyamba bagiye muri uyu mujyi bahungiyemo kubera ayandi mayira bayafunze kugeza uwo makuru aturukayo avuga yuko izi nyashyamba zirimo kwica abantu uretse ngabo bavugwa nabo baba bamenyekanye hari n'abandi bapfa bitamenyekanye cyangwa bitazwi biturutse cyane ku nzara abafite intwaro bakaba bareguye kugira ngo bashake icyo barya hanyuma itangazo rya afc ari nayo inabarizwamo umutwe wa makumyabiri na gatanu rikaba iri tangazo rigaragaza ko uyu mutwe wamaganye ibikorwa by'ubunyamaswa birimo gukorerwa abaturage bo muri goma unasaba ko abaturage bahaguruka bakigaragambya ariko afc ikaba ibitangaje mu gihe mu minsi ishize yakoresheje inama irutsuru imenyesha abaturage ko mu gihe cya vuba izabohora umujyi wa goma igafungura imihanda igenda ihana imbibi n'uyu mujyi abantu bakabasha kujya guhaha bakabona amahoro ndetse bakajya gushakisha n'ubuzima kugeza ubu ntiharamenywa nyine amakuru y'igihe uyu muhanda cyangwa se imihanda y'ubucuruzi by'umwihariko izafungurirwa ikindi kandi umujyi wa goma ni umujyi ugerageza kuba uzwi kubamo ingabibihumbi hafi ijana zose zifite in, intwaro in, zifite intwaro ariko misiyo ntabo ari imwe mm. kubera ko uraza gusanga izo ngabo bavuga ibihumbi ijana mm. ziri mumi, mu, mu buryo butandukanye harimo izo ngizo za Kongo harimo izo za Barundi harimo za Sadeke harimo za Munesco mm. kandi abo bose baba bafite icyo bari gusigasira cyabo no, kuko none mpamvu kino kibuga bara muri mujyi wa Goma abenshi baba barinze kiriya kibuga cy'indege kuko hey. kibuga cy'indege cyagoma nicyo kinyuzwaho imari zibwa nyinshi muri de Republika Demokarasi ya Kongo nyinshi cyane hariho abaza noneho kuko muri Kongo biba binoroshye no munashobora no kohereza ingabo gusa zikajya zijya kurinda imari buri wese akirinda iribyo noneho ikindi uribuka ko kiriya kibuga kiriho indege za gisirikare yego za sikohe nturumva ziriya ndege zahenze kongo iteka n'iteka ziba zishobora kwangirika cyangwa se zikangizwa n'ikintu co cyo cyose mu buryo bumwe cyangwa ubundi rero niyo mpamvu banuhashyira ingabo nyinshi kindi urimuji ni umuji w'ubucuruzi umuji wegereye urwanda ndetse ukaba n'inzira n'abarundi bashobora kunyuramo baza mu rwanda n'abanyarwanda uri nk'umupaka kumupaka w'urwanda na kongo uri mumpaka yabee kuisi inyuwaho n'abantu benshi iyo ibintu bimeze neza nta bibazo byo kuvuga ngo muri congo no mu rwanda ibintu bimeze neza urujya n'uruza hagati y'ibihugu byombi usanga ari umupaka unyuraho abantu benshi ugereranyije n'indi mpaka hirya no hino ku isi gukorana n'abibonye no muri congo kubera ko ibyo bibazo by'umutekano biriho bigoma uziko n'abayisilamu ku irayidi batatumye bizihiza umunsi mukuru baje kwizihiza mu rwanda mu karere ka rubavu ego ku ibyo ngibyo rero bikaba biri kuvugwa ngibyo by'intambara nmui rusange nubwoamasezerano avugwa ari gusinya hagati y'ibihugu byombi n'ibya gisirikare ya kongo na Ukraine ariko n'ubundi ntabwo bimeze neza muri kongo kuberako inteko ishinga amategeko ya repubulika demokarasi ya kongo yatangiye kwibaza niba koko president kisekedi ari burusia ari mu bubirigi mu mukuru w'igihugu cy'ububirigi aho yagiye bivuga ko yagiye kwivuza kuko kukunga aheruka kugaragara muri kiriya gihugu rwose aheruka ngo havuye ku itariki zirindwi z'ukwezi kwa kabiri na makumyabiri na kane ubwo kugeza munsi iminsi itanu irashize arikurumva iyo minsi itanu umukuru w'igihugu ntawumucira igera nta na makuru wavuga agezweho amutangazwaho inteko ya kongo nawe yatangiye kwibaza ati se uyu muntu koko ari mu birigi niba ari mu birigi ararwaye koko bimeze bite urumva ko ibyaka isekariye nabyo bikomeje kugenda bibaka teranzamba yego bikomeje gukomera cyane ikindi kiri kuvugwa ni uko mu masaha y'ijoro efaridesi na wazarendo ndetse na fdr n'indi mitwe bari gufatanya na wasarendo n'ingabo z'uburundu ndavuga noneho imitwe iri gufatanya by'umwihariko n'igisirikare cya kongo bagerageje gushaka harimo wazarendo harimo fdr

ingabo za fdrr zihasize intwaro yego zahasize intwaro nti makuru arambuye yariatanga kubijyanye n'imirwano niyi mirwano gusa biravuga yuko bazarindo na, e, e, na frdc aribo babanje gusa nkababi bitero hanyuma duce hanuma igasubiza rwose eh inarengera cyane ngabaturage cyane ko bari berebegereye hafi y'abaturage isa nkaho e, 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 kaho iteye umugongo abaturage urumva basaga nkabarwana ari nk'abo barwanira gusa biravuga ko imirwano yarangiye aha ngaha ingabo zidatuma yabaye makumyabiri na gatatu yaba frds nayo igeze yicumaho ibirindiro biri ubu ngubu bagumye hahandi gusa cyabaye nuko hari intwaro nkeya zitari zatangazwa uko zingana iyo makumyabiri na gatatu yambuye efaridesi biratangazwa buri gihe makumyabiri na gatatu ko yambura yambaye intwaro efaridesi ndetse n'iyo efaridesi yerekanye ibitwaro iyo makumyabiri na gatatu iravuga ati mwakoze kuzitugurira kuzituzanira reka tubashimire rero umwe tubanye muri aya makuru yarari kuvugwa muri iki gitondo naavuzwe mm. ugicamunsi cyo ku munsi wejo ubwo turaza kugaruka ndagez andi makuru abagezwe hano kuri nakubwira ngo ukomeza kwibuka wiyubaka ikindi kandi noneho n'ibiganiro ukomeze kubikurikira biri gutangwa hirya no hino mu karere cyangwa se ahutuye ndetse n'abari hanze y'igihugu ibikorwa byo kwibuka rwose mujye mubyitabira cyane mm. ko ari n'abarwanya jenoside ni kuvuga abagore amateka abayihakana cyangwa se bavuga ngo baba bari muri ya ntambwe ya cumi urabizi ko kugira ngo jenoside itegurwe ishyirwe mu bikorwa hari intambwe icumi ibyo bikorwa byose byayo biganisha aho binyuramo icyanyuma rero icyo ngicyo aricyo cya dina cyangwa se guhakana jenoside abayikoze ndetse n'abayiteguye bagerageza gusibanganya ibimenyetso no kuyihakana buriya rero iyo stage rero cyangwa iyo ntambwe twagombye gufatanya twese kugira ngo twamagane abagoreka kamatwi tuyamagane buriya rero abari ari nko hanze y'u rwanda akenshi ujya usanga batazi amateka y'ukuntu ibintu byagenze nk'abakiri bato baba hanze kubera yuko bahabwa n'ay'ababyeyi babo bashaka ko babona noneho ugasanga akenshi wenda ku badafite n'amahirwe yo kugira ababyeyi cyangwa se n'abafite ababyeyi ugasanga hari nabo n'abayagoreka ariko hari n'abatabafite hakaba noneho n'abandi babafite ariko kubasobanurira nabo ubwabo bitewe n'igihe kimaze bamaze igihe gishize biba bigoye kubasobanurira hakiyongereho noneho n'umubare w'abantu benshi bahakana jenoside bari hanze y'igihugu ugasanga amateka bahawe siyo kandi bakayafata nk'ukuri akenshi mujye mugeraho ibintu byabereye murebe muhure n'abantu byabayeho murebe

ari ukuvuga gusa kuko afite umuntu agomba kuvuga ariko warebe ibyo avuga niho biherukira ugasanga wabonye wa munyamakuru wari ufite ifoto yo mu rwanda bamwerekaga buri gihe mm. ariyo muri bibiri yego kandi ubuturi muri bibiri na makumyabiri na kane ariko nanone na wakwibaza urwo rwego rw'uwo munyamakuru nanone awo ukomeza kwereka ifoto imwe kandwe ubushobozibwirebera ifoto zigezweho akareba naho igubyumva muri rusange reka tubashimire rero tubabwire ngo mukomeze gukomera muri ibi bihe byo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi kandi twibuke twiyubaka ubundi noneho mukomeze gukurikira gahunda za tvi